ubugome n'ubugambanyi bya Coash Gael na Bruce Melody bwamaze kujya hanze. Gemera nizi niwe nyirwani? 155. None Coash Gael? Coash Gael ni umushumba ni umwamandatori. Ese Gael azatangiza ryari uwo mushinga wiwe w'umuceri? Reka turebe kazamanaginga umuziki akamanaginga na baskete akanamagina managing umuceri. Ubwo imishinga yabo nuko yabapfanye ubusa. Uhitwa Gael na Melody. Bushatse kuvuga ko mu mwandiko n'ubundi Emile Niz yamaze kwisubiza UGB yamaze kwisubiza 155 kuko yamaze gusanga ibyo bari barapanze batarigeze babikora. N'ubundi bunamaze kwipanga kazi ninge muvugizi wa UGB. Ubuzajya umbona mu myitozo ye nae fa kubona ari huriye na boss mukuru nyeri kipe. Yes, you already know it's your boss sky2 in the house, in the building, the cover, in the building, in the cover, in the everywhere. Kwame did your boy sky2 nyita mutasi mukuru, nyita wa mopeti wesheje agaciro, nyita papa doboy, nyita street gang, nyita buri kimwe, nyita vyumeshe mukuru magic, nyita everything, nyita wabagahe, nyita kasa mutwe, nyita kabayicwende, nyita byose, nyita ukushaka, nyita ikirara, ari kumenye yuko ndi cyakirara cyikaraga, gikunda kazi, gikunda kwihesha agaciro, gikunda guhora cyumva yuko mbameze neza cyane. Abanzi neza banyita diaspora intoshabre kuko barabizi ko sinikoraho sinibyo kwitaka. Nawe iyo ubibona mu mbone yanjye cyangwa se ukabona uburyo nsa, ubona ko n'ubundi nsa n'ibyiza, buretse no kuba nsa n'ibyiza, ndi mu gihugu cyiza cyatambarare, ndi mu gihugu cyamaze kwihesha agaciro, ndi mu gihugu ibyamamare ndetse n'abakerarugendo bose bamaze gusanga yuko nta kindi gihugu cyo kuriramo amafaranga, nta kindi gihugu gihari cyo kuba wakoreramo ibyiza, wakoramo imikorere yawe ikaba yagenda, business yose wakifuza gukora yagenda neza hano mu Rwanda. Mbabwira yuko icyo nta kindi gihugu ni igihugu cyacu bita Rwanda. Of course tunashimira polisi y'igihugu yarayitwaye igikombe, tuvuga ati nyuma y'imyaka ingahe igikombe cy'intwari polisi mashami yamaze kwihesha agaciro. Ubwo mbanza nkubita mbangura agenda mba updatinga mu bintu bimwe na bimwe biba byagiye bicici bikana ku mbuga nkoranyambaga ngenda mbasobanurira Donido. Nuko uvuga ngo kuri inshuro noneho uburyo ngarutse nje kubarabura, ngarutse nje kubabwira kuri operasiyo, hari operasiyo nasize ubwo narindi kuri Oasis TV 1 nababwiye yuko mfite icyitwa akasamutwe episode 2. Iyo episode 2 niyo nshaka ko tugarukaho, nababwiye bita kasa mutwe episode 2 episode 1 ubwo twari turi kuri Oasis ndekura akasa mutwe episode 1 mu mwandiko hagarutsemo uwitwa Coach Gael ndetse na Bruce Melody, bikagarukwa ku nkuru nyinshi twagiye tuvuga kuri 155 mwisinwa rya UGB. Bavuga ngo Bruce Melody amaze gushinga ikipe bita UGB ngo ya basket, byagarutsweho cyane abantu bavuga ati nayo si yiwe, ati yo chip ati bigiye kuba nka televiziyo. Abantu bagenda bavuga amagambo menshi, comment zirategwa, abandi bagenda bavuga ibyo byose byagiye bikurikiranwa ni ibintu byagiye bivuga ku mbuga nkoranyambaga umutasi sky2 mba ndiyiziye ndi kumwe n'uwitwa Dave Mukada tuba ture kuyimiriro mbambarabuye yuko uwitwa Nizi bossi ari we nyirikapo ari uri kumena umufungo muri ikipe before back to back back in the days yakundaga umukino wa basket. Buretse gatoya ibyo byose nagiye mbivuga bigenda byigarukamo abantu deja uwitwa Rigani ubwo bari baje gusinya ubwo bari bari kumwe n'umubose bagiye kwerekana ikipe. Uwitwa Rigani yaramwajije uwitwa Bruce Melody ngase ibi ni bya bibaye nka ya televiziyo ya Isibo n'uwitwa Murinda Habirene, ibyo bibazo byagiye bikomozwa bamubaza ibyo bintu. Ariko bavuga yuko ari abashoramari mu ikipe, abantu bagenda bibaza. Umwe umunyamakuru w'inararibonye uwo bita Murinda Habirene abajije uwitwa Bruce Melody ate se Bruce Melody kuba ayo umushoramari kandi n'ubu muri UGB kandi abo ushoyemo imari n'ubundi mwari musanzwe mukorana, ati se birashoboka yuko Ken birashoboka yuko uzongera kwita Bruce Melody azongera kukwita boss muri 155 kandi muri UGB ari umushe ya order wawe uzabimaneginga gute? Abura icyo asubiza. Nyuma yabyo njyewe nk'umutasi izo rokete nari narazirekuye, ariko
haza kugaragaramo ikintu ari cyo kintu nje kunengamo abanyamakuru bose batigeze bita kuri icyo kintu bose baragiye bakajya bakotinga kuri ibyo bintu nagiye mvuga ariko nyuma y'ibyo bintu byaje kurangira njewe nimenye ubwino bwanje ibintu byose ndabimenya idonido etape par etape amakuru yose ndagenda nshira hangaha bishatse kuvuga ko ikipe atari ya Bruce Melody na Coach Gael cyane rwose ni yande ndaje naje bayita operation akasa mutwe episode 2 niyo nagezeho Planka ya Bruce Melody na Coach Gael buretse gato twanzike nukuvuga ngo ubugome n'ubugambanyi bya Coach Gael na Bruce Melody bwamaze kujya hanze ku cyumweru ni mugoroba before yuko bari bari gutegura ubwo Bruce Melody agomba kugenda inama yabereye hoteli ninyi uvuga izina itanyishye se ubu ngubu nusha kwivuga ko turi kumwe taranyishye bye fagiti oya kubera iki ntayo mvuga kuri hoteli runaka iri hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ahantu hafi angaha niho ibyamamare byose byari biteraniye abakire gusa nta muntu numwe wari uhari aho inama yabereye kuri hoteli runaka mu mujyi wa Kigali hano muri Kicukiro hejuru cyane muri etage niho habereye iyo nama hari harimo uwitwa Coach Gael hari uwitwa Kenny hari uwitwa Bruce Melody hari uwitwa Mike hari n'uwitwa Boss Kabumbura Emile Nizi niri 155 yiga bakuki buretse gato Emile Nizi niwe nyiri 155 none Coach Gael Coach Gael ni umushumba ni umwamandatory ariko nyine Coach Gael ni amandatory Mushoramari mukuru abantu buretse gatoya bawitonze Nukuvuga ngo iyo nama bose bari bari ari namamvu ndaza kukotinga ku banyamakuru bose bari baraho ibaze kubagiye kubaza ikibazo Bruce Melody ngo se ngo mwenyanga ikipe yiwe ni muzamuhombya kandi boss ubwiwe mu kizuru yarahari muze gusubira mu mafoto kuri match ya nyuma yabereye muri BK Arena ku murongo wari uri hasi uwitwa Kirikwa Kiri pazo mu kizuru King pazo mu kizuru boss mukuru wa 155 ari nawe nyuri UGB yararaho ngaho Emile Nizi yarahari ari mu Rwanda iryo joro ku cyumweru ni mugoroba nge boss mukuru twarihuriye ku cyumweru ni mugoroba kuri hoteli none se umufungo wa Gael babavugana byo ni ibihuha buretse gatoyi ibyo narabivuze ibyo ni bimwe mu bintu nagiye ngaruka yagiye kirekire Coach Gael nawe afite umufungo ariko hakaba hari nyiri bwatsi mbese aragiye ubwatsi cyane kuko nawe ahemberwa ku gitiyo Nawe ningagari. Gael nawe ni umubosi. Nukuvuga ngo mbese umufunga aragiye akura muyo yahembwe. Ningagari nawe urumva n'abantu bafite amafaranga. Ariko ibaze kuba Emile Nizi yari ari kuri match ya APR FC ndetse na UGB. Abantu bakanyoberwa yuko Emile Nizi yarahari. Kandi Emile yarahari aho ngaho. Nimba mbesha abantu bakurikiye kino kiganiro baziranye na Emile n'abanyamakuru bari barako. Bagaye yuko batamubonye nta numuntu numwe yahaye interview inama yarabaye kubera ko nokuvuga ngo mvuge ibyo bintu muri iyo nama hari arimo inkuru iri kuvuga ngo ese koko sky2 waba warishwe na Emile Nizi kugira ngo utangire uzengura kuvuga ubwo bugambo yuko ari we nyiri kipe ati shwida ati senge sky2 turanaziranye ati ahubwo nyeneye kumenya ahana makuru yayakuye bas toki bari bazi kare pranka nawe baravuga ati ni pranka aratangiye Inamiraba batangira kwiga ku bintu byo kunsinyisha nk'umuvugizi mukuru w'ikipe banyigaho mu masaha ya saa 5 z'ijoro nibwo nabonye telefone impamagaye mbona niyo umukire nditaba bite sky2 ni sawa amakuru ni meza nitwa runaka ndashaka kongera hana tuvugane badahageze kuri hoteli ngiye kubona mbona umukire avuyemo ndavuga tese boss niwe njya mbona kuri kumbuga nkoranyambaga gustokinga tuvugana ati yigo ati none se peti ndashaka kukubaza ikibazo kimwe ujya kuvuga inkuru yuko ari njyewe boss wa 155 iyo nkuru wayikuye ndavuga ati boss ni bya bindi nyine urabizi ndu mutasimba ndi kwihiringa inkuru ati nange ubwo nk'umutasi amakuru mba nayakuye ku mihanda ati sawa ati none se ko nabonye ukunda UGB iyi kipe nyikwihere utangire wamamaze
ndavuga ati databuje ati nukuri ku imana wabukoze nubundi nta kipe nagiraga mfana ya basket uramutse nyihere yujibe nukuri ku imana ukaje ntamika y'amazi najya nanisiga nakarangerega ati rakoze neza wamfura we tuba turacirinze arambira ati kujya unyongoza ndambwira ati nta mutima mubi n'ababosi turahura turaciringa ariko nza kwimenyera makuru y'ubwino ya makuru ameze neza cyane ngira ngo mbasangize mwese muze kuyigaho muyatohoze mugenda mukurikirana ibyo byose ni ukuvuga ngo ubugome n'ubugambanyi Bruce Melody na Coach Gael bashinjwaga byo kugira ngo bambure nizi iyi UGB ni ukubera yuko bajya muri diru ni ukuvuga ngo ibiceri bakuye muri 155 urabizi yuko urabizi yuko iyi 155 Coach Gael yayibrandinze ariko afite izindi ngagari ari aba ba Mike ari abanga baba Emile Nizi ari bo bamumeneramo nyine ariko 155 ikaba ari ya Coach Gael ariko akaba afite abandi bantu bamumeneramo umufungo nkuko muri business yose zigendwa abakire barakorana kaka jambo nyankunda kwishyiriramo ngo abahuje amanyo barogana uko byagenda kose nta timu itagira abantu bahuza bahuza imbaraga ibyo ni nabyiza cyane ni ibintu bisanzwe abakire barakorana baragurizanya ano nabavuga ko yatangiye ari ya Medibit oh iyo nabyo bya Medibit byo nupo ukaje uvuga ubwo urumva utuntu uzanye nawe nago nange ngiye kuza ngiye kuzagushyira muri baba nyamakuru b'inkomamashyi oya ntaga ari inkomamashyi oya ripogende urumva utuntu utangiye kuvuga ibyo binizo ne episode zarangiye ibyo twagiye ducishamo umurongo Medibit uramugarura mu bikeri mu mwandiko urajya kuvuga abantu washye cungo munwa wawe urumva ibintu utangiye nuko uvuga ngo bakimara gukora ibyo ubwo bugome n'ubugambanyi witwa Coach Gael na Bruce Melody bashinjwa ni ukuvuga ngo bakimara kubona 155 iri kugenda yinjiza ibiceri bashatse kwipakurura boss Emile Nizi bashaka kumukura mu mwandiko kugira ngo bamukure muri diru urumva ya 155 bamusubize bwa buceri bwiwe yatanze umukiranyije arabwiye atarako se sha mwabana mwe ko mubizi ngiye uyu mushinga wose ngufite mu biganza Gael kubizi uri petit frere ntari birya ubizi kuri petit frere utwo dufaranga ufite twatangiye kukubyimbana ubizi ko mfite amamiliyari n'amamiliyari muzajya mwishinga buri abugambo bwa sky2 bw'ubugoryi bwiwe bwo kuza kibaraguza akababwira ngo sinzagaruka mu Rwanda sky2 arajya kunshinja ngo sinzagaruka mu Rwanda azi naragiye ute azi byaragenze ute ati ngiye none ngiye kwimanukira ngira ute nigarukire abaragarutse umukire araza baradiringa arangije wahita babwira ati none ngiyewe 155 ngiye gukomeza mbashoremo atahubwo se pourcentage mwaguze muri UGB mwaziguza ngahe ati mwaziguza ngahe nubundi mukomeze mugira ute mugume muri 155 nkuko nakomezaga mbashorera nkomeze mbashorere no muri UGB mureke kunkura mu mwandiko ntabwo bamfite bw'amafaranga mwamfuramwe kubera kurumva muri business barabari batangiye kugoyinga viral babona umushoramari ari ukuna marije Emile Nizi amazi yari muri zindi diru nyine ari bize barabakoboyi uwitwa Bruce Melody na Coach Gael bashaka kumukura mu mwandiko bora Coach Gael na Bruce Melody n'abashushusheri n'abashushusheri n'inchuti barahuza cyane inchuti magara kabumbura nibo bantu ba mbere bumvikana imishinga yose yabo urumva yuko batangiye kutangira kugambanira boss ngo bamukure mu mwandiko basigarana ibintu kugeza aho bafashe amafaranga y'inyungu bari bakuye muri 155 bakajya kuyashora muri UGB batarabuye nde batarebe boss mukobwa boss mukobwa ati shwida tekarekareka ati nanye ngomba kwimanukira ati harya ngo sketer yavuze ngo ntabwo nzagaruka mu Rwanda ati reka nzi nti nacyane ikeka ati ndiyizi kuri match buriya ya PFC ya na UGB boss yari yimanukaje gukemura ibibazo n'ubutiku n'ubugambanyi nuko nguko boss mukumara kuge boss yageze mu Rwanda uhwitwa Coach Gael atanabizi kahari aramuhamagara ambwira ati gaye ko nageze ikigali ndi mu Rwanda yafashe indege ya private amanukana n'umujama wiyo w'inshuti ye waruvuye muri leta zunze ubumwe za Amerika bakibakorana nibwo baje kureba iri match ya UGB aribwo mu gitondo cyaho uwitwa Coach Gael na Bruce Melody pourcentage zose bari barashe zose bari baratanze muri UGB muri UGB Emile Nizi yamaze kuyabasubiza abarengezaho naki nagahimbaza musiki arabwira ati mwicare mwiki
kubrandinga kandi n'umundi ba branding n'ubundi barakomeza bayi branding umufungo wawe ariko icyo ngico kimanze gikurweho kuko nuko uvuga ngo uwitwa Coach Gael na Bruce Melody before yo kugera ngo bagire igitekerezo cyo kujya gushora muri UGB amafaranga bari bari gupangira umushinga kugira ute bo bari bafite imishinga ibiri kubera ko batekereje ibintu bibiri uwitwa Mire Nizi yaganirije Coach Gael amubwira ati njewe ngiye gushora muri basket igitekerezo cyari cyaye Mire Nizi bahita bacyapurika bo bahita bacyapurika ariko uwitwa Coach Gael na Bruce Melody bo bakaba barashakaga gushora mu bijyanye n'umuceri kuko bari bagiye gusora umuceri witwa igitangaza rice umushinga burabapfanye basanga ibijyanye no guhinga n'ibikini ibintu bizatwara igihe kirekire Coach Gael aravuga ati iyi business ni njya kwishora mu nzasara bizagenda gute nza managing umuziki nge no ku managing umuceri ati wapi atahubwo iri wa mushinga batuganirije ubwo Gael niko yabwiraga Melody ati se uri wa mushinga batuganirije Emile yatuganirije wa basket nakuntu buno buceri twabushora muri basket tukareba ko uyu mushinga warya ati Emile nizi nabimenya ati nabimenya tuzaganira nawe ati kuko yari yadutumye ikipe baba precedire ba precedire none diru yabo yarabapfanye basanze ikipe ihenze bajya kwitabaza Emile Emile yabwiye ati mwicare mwige gomba kugura imigabane yose imigabane yose yanyu ni mwici ni mukomeze mukomeze muryo mwe mukomeze yitimba tema amafaranga mwimunyereke cyavuyemo aramubwira ati Gael uri umu manager mwiza wakicaye amafaranga nka kwere ku buryo dukina diru aramubwira ati Gael uracyari petit frère uracyari kwiyubaka yega amafaranga urayafite ariko ndashaka kukwere ku rwego rw'uburyo amafaranga yawe uya managingamo najya nkomeza nka gushyiriramo ukomeze managing ibintu byanjye nanjye nkomeze ngu supporting urajya gushaka amafaranga ya credit gute kandi mfite ubwatsi Gael wijya kwivanga mu bintu byo gushora cyane ubyo kujya gufata amakredit kugira ngo ukore ibintu byawe reka nge nguha amafaranga ndayafite ukomeze undagirire ukomeze uhembwe neza ukomeze ukore ibikorwa byawe sinanze yuko ukora imishinga yawe ubwo imishinga yabo nuko yabapfanye ubusa uhitwa Gael na Melody Bushatse kuvuga ko mu mwandiko n'ubundi Emile Nizi yamaze kwisubiza UGB yamaze kwisubiza 155 kuko yamaze gusanga ibyo bari barapanze batarigeze babikora ko nabonye se uwitwa fata ku mavuta avuga iki nta kintu na kimwe ngo yandika avuga ngo uwitwa ngo Bruce Melody ngagiye ngo muri Rwanda Day ngo kumurika imishinga ngo arimo kugura ikipe buretse gatoya ibyo ni ukubeshya uri yasafite amakuru nta kintu abavuga aravuga iki sibi nawe yamaze kubinkwa mama ki nta kintu avuga ko yacendeberese ari mu bicara avuga iki araza avuga nari ubwo urumva iyo nkuru akora afite fact se aheruka imihanda iruka kwiruka iruka kujya kumenya ibyo nace nagende na 3D iwe yamaze guca buying uraza mubwira ibyo aravugira hehe arajya kuvugira aze kuza muhereza interview yabivuga burumva imishinga yabo kubapfana gutyo nyuma yuko bari bamaze umushinga wabo wa gukora igitangaza rahisu bapfanye ubusa bipanze akazi muri UGB nyuma yo gushaka kwiba umushinga witwa Mire Nizi bamukure mu mwandiko byahise bigaragara umukira z'abacecekesha yinjira mu Rwanda nta numwe asuhuje bashiduka bo batungwe no kubona yicaye muri match abanyamakuru barangije abagenda bose uwitwa Rigani abaza Bruce Melody ngo ngese ngo ntago muzahombya Nizi kubera ko bari baratangiye kubyumva yuko natangiye kugenda mbiyomba ngenda mbi ndaje namwe mbicaze mwige Batimara gusoza amasezerano muri etage ninjara ibyo byose ni byakomeje bivugirwa mawo umukire yarantamitse arambira ati genda injira mu modoka rugende ngiye kugutekerezaho mu minsi mikuru abambaye jezi ya UGB nkomera mashye none se tubyize muri iminsi ndaza ngiye kwipanga kazi ndaza kuba umuvugizi wa UGB umukire azajyanamo n'abarwarutabura batawemo na ba president bandi bagacinya nago baherezaga amafaranga barwarutabura aba bankunda mace president wa Rayon Sport ndo wa Yesu nabatamo Kiza cyawe Claude ntago arya amafaranga ya Rayon Sport reka nange umukira na miki bya UGB nonuko nimara gutamira ya UGB nibwo uzabibona ikipe ncahantu ngenda nyivuga nambaye jezi yayo kazita yambara ubururu n'umweru nimara kuyiterekamo nubundi bunamaze kwipanga kazi ninge muvugizi wa UGB ubu zajye umbona mu myitozo ye nae fa kubona ari wuriye na boss mukuru nyeri ikipe arambira ati wowe ugomba kuba umuvugizi mukuru w'ikipe hazagira umuntu ongera kumbwira 155 nzende kuri miriro umukire aravuga ati Roscana ugomba gusohora indirimbo ya Roscana bivugwa yuko yari yarashutinzwe nande n'uwitwa Taheri hamwe na Uskadosi hamwe na Izikati mu mwandiko nabo barimo
kuri iyo ndirimbo ya Roscana. Umukire abwiye ati ndashaka kureba video ya Roscana yakorewe nawo bapeti. Asanga yakozwe na Taheri hamwe nande na Oscar Dos na Izikati. Emile Nizo amaze kuyicisha magakubo aravuga ati ikijyanye n'amafaranga mwambiye ngo ngomba gushora muri ku ndirimbo ya Roscana mwamaze kubicirisha. Indirimbo yamaze gushutingwa na Gadi igiye gusohoka. Yahinduye umudirector aravuga ati ndatanga n'amafaranga. Ibi bikaza kugaruka mu mwandiko bivuga ngo ese koko nimba iyi 155 bivugwa yuko ifite abahanzi batatu na uri kuryamira undi yaba element aheruka gusohora indirimbo ryari uretse gato aheruka gusohora indirimbo ryari mbwira bamuzana iki bamukuye nyine muri za bamukuye muri country bamubwira yuko bamuzanye muri 155 kuba umuhanzi uzajya ukora element isari kuduhiwe musaruro indirimbo ebyiri izimbwire sikasha na fudeto nyereka indi ndirimbo ni ya worusta nyine ni ya 155 bose ni inkoma amashyi urabyumva elementeru kagusora indirimbo ryari nta yihari uyu Roscana igiye yabaririmbiye 155 ni iyi vuga kanga amafaranga yose bari kuyashora kuri melody se uri gukora ibihe bintu nawe ukiri kubyinira ku karirimbo kamwe wani shiza round ngo none ngo yabonye amafaranga ngo yo kugura ikipe haraguramo Melody afite amafaranga yo kujya gushora mu ikipe yimanaging ntiyimanaging ubu yaba ari gusazira kuri wani shiza round imaze imyaka wani shiza round imaze ameza ngaye umuhanzi uri kuri calibre ya Bruce Melody uri gutumirwa mu bitaramo bingana gutya yagakwiriye kujya gusora kuri yitwa vuga ngo afite album agiye gusora nana karirimbo kagakeregeshwa radutamo iyo Diamond afite album bigenda gute ntasohora afite amafaranga ubugambanyi bwanyu twabubonye umukire aba kubisakanyavu mwibutse gusohora indirimbo ya Roscana ari uko umukire yamaze kwigerera I Kigali gaye twababonye twabacishije mejisho nimba namwe ubwo mwibuka gukora ibikorwa byiza ari uko umukire yaje abara batamaje ese mwari mu mukuri iki mu mushinga kandi mwari muzi yuko ahora batamika iyo mukomezanye n'ubundi byagaragaye ni mukomezanye muhuza amafaranga ariko dore gayere ngo mira aramwicase yari yanze kumubwira ngo azaze kureba ibya UGB agiye kubona abona umukire baregeranye n'aba Israel mbonye bose batabinjira mu mwandiko bicara mu mwandiko nagiye kubona mbona match ngiye kubona mbona uwitwa King Paza mu kizuri yegeranye na ba Emile Nizi n'iyindi ngagari gayere ari kumwe na Israel mbonye gayere yifasha gutya avuga ati ndapfuye nimba gayeri yarese atanga imifungo mu banyamakuru bose kugira atagira ukoresha ikiganiro emiri ariko yongera nk'ari ahantu rukete nari kurekura ukuri kose kwari guhita kujya hanze exactly kwari guhita kujya hanze kuko emiri nari kumwizirika nk'ambwira turame interview uransobanura ikipe ni yawe ntago ari yawe nuko nguko byagenze nuko intambara zose zagenze iyi ni episode bita kasa mutwe kuri 155 kubugome n'ubugambanyi uwitwa Coach Gael na Bruce Melody bashatse gukorera umushoramari w'abatagami note ngo bamuri umushinga birangira imishinga ibapfanya ubusa n'amasezerano na share bari baguze mu ikipe umukire araje arazigura arabicaza abariga arubwa turi urugamba ni mwarugwana mwenyine umushinga wo gukora ikipe ni njye wubahaye mushaka kunya mutazi uburyo bishorwamo Bruce Melody cara wige icara dukomeza ushore rukomeze ukora umuziki mwiza ibyo bindi byihorere Coach Gael ngiye kugutera inkunga umushinga watangiye w'umuceri ukomerezaho soon breaking news bivugwa yuko uwitwa Coach Gael nyuma yuko ubugome n'ubugambanyi n'imishinga yiwe imupfanye ubusa y'ikipe ya UGB umukire yamaze kufata uwitwa Coach Gael ku murimo kuba yarari president wa UGB bamaze gufata muri umunawe wari vice president abari we bagira president Coach Gael bamugira vice president kubera ko bamugira vice president kubera ko Coach Gael suni agiye kuronchinga umuceri bita igitangaza bishatse kuvuga ko Coach Gael ni vice president wa UGB wa UGB akaba manager wa 155 Emile Nizi yagumye kuri CEO wabyo byose yego we yamaze kubyigaragariza ntagara bitangaza mira ari kazabitangaza yamaze kwigarukira amaze kuba CEO 155 ndetse na CEO wa UGB kuko n'ukubungo shares zose bari bafite ububasha bwose bari bafite umukiri amaze kububambura ahabwa ati nimwicare mwige mwabana mwe umufungura hari ni mutangire mukora amafaranga deja sinari nzi yuko buri akeni nabanuze nabagayeri bari muri under 40 bari munsi y'imyaka 40 Emira arabaruta kure
umva ukuntu abakobo bihaye intebe nuko nguko operasiyo yacu akasa mutwe uyu munsi yariteguye nicyo kintu cyatumye nza nambaye amadeshire kugira ngo mbarabure ariko tunashimire n'ukuri kw'Imana Coach Gael karagashinga yari yanizi ko kwikorera igitangaza raisi nari nzi uko kazanagenda neza ariko kuba katagiye hanze kuba kataragiye hanze kakaba kagiye kujya hanze muri iyi minsi ahubwo nakibaza ngo ese Gael azatangiza ryari uwo mushinga wiwe w'umuceri uwo muceri uzahingirwa hehe bizagenda gute bizaca mu yihenzira azawuronshinga ryari ese twipanga kazi n'uwo muceri tushakira isoko ese dutangire duhuruza abantu bace bize ibintu byo guhinga tubakurangire gahe cyangwa ufite abandi bantu reka turebe kazamanaginga umuziki akamanaginga na basket akana na managing umuceri murakoze cyane yari episode akasa mutwe part 2 tuvuga kuri kandi reka dufite abantu twamamariza by the way eke ah barabizi cyane reka tushimire Rujama Phones Shop tunashimire Restronia Bar tunashimire na Fry Tour ndetse Fry Tour and Fry TV mwese tubashimira cyane uramutse ukeneye telefone nziza rero gana kuri Rujama Phones Shop ni hari muri Car Free Zone ugende ubanze umere neza baguye telefone nziza ubanze uje kuri wagwanu ubanze umere neza cyane tubabwira yuko internet na indi ni Mango 4G Blessing ni View Nation Record Cool Magic.